Inshuti yanjye, bavandimwe, rero mwongeye kwirirwa. Ndagira ngo dukomeze kuri rya somo ryacu ryo kwiga Ikigande mu Kinyarwanda. Basajja ne basebo ne bannyabo, mwasibye mutya? Njagala tuddemu essomo lyaffe liri ly'okuyiga Oluganda n'Olunyarwanda. Oba gwe ng'oli wala, oba nga tosobola kutambula kutuuka wano mu Uganda, oba nga tewafunako obudde, kati mbadde njagala ng'ogende online oyige Oluganda oba Olunyarwanda. Bagabo namwe bagore mwese, turabashuhujije aho uri hose cyangwa se ubashije guherera. Ndagira ngo nawe ube hafi, waba warashoboye gutembera ukagerera inahangaha, cyangwa se waba utarahageze, waba udashobora kuba wakiga Urugande ngo bikoroheye, ubu byaroroshye, ni ukurwiga online. Rero wowe niyo wajya online ukagumya kwiga Urugande n'Urunyarwanda, ibyo ngibyo byose ukaza kubibona. Birashoboka ko wabona nk'inshuti yawe cyangwa se ukabona undi muvandimwe wawe, ukamubona, ukaba wamufasha. Rero ndagira ngo wowe ube online cyangwa se ube hafi, wowe ukanze subscribe, buri uko dushyizeho video zacu uzagenda uzibona, urakomeza ukamanuka aho hasi, hariho n'izindi twagiye dushyiraho, zose urazireba, ukagenda ukurikirana amasomo. Kakati gwe oba nga wakeerewa kutegeera channel yaffe, otuuseko kati, nyiga subscribe, ogenda giraba. Ogenda kufuna engeri zonna awo twatandikira nga tusoma, nga tusoma ne kutuuka nakati. Kati ekyembuuza, njagala naawe kenyine onyige subscribe, oddemu ebyo awo twatandikira, era nakati tukyayongerayo mu maaso. Kakati tukyasoma, katutandike. Indimiro yacu, umurima wacu, twabuze abakozi badufasha kuwukoramo. Umurima wacu twabuze abakozi badufasha kuwukoramo. Endimiro gyaffe, olwo Oluganda, endimiro gyaffe gyatulemye ogikolamu, naye abakozi nabo tewali. Kubanga kuvuga ijambo tewali ni ukuba ushaka ikintu ugasanga ntacyo, kuba ari ntacyo bavuga tewali. Tewali. Oba John yagiye, John aliwa? John yagiye hehe? Habyara aliwa? Habyara yagiye hehe? Oba omugamba tewali. Habyara ari mu rugo? Nedda, tewali. Aho ngaho umubwiye ngo ntawe uriyo, ntawe uriyo. John ari hehe? Tewali, ntawe uriyo. Umurima wacu twabuze abakozi bawukoramo kandi twari dukeneye abakozi. Endimiro gyaffe, abakozi bakora mu ndimiro gyaffe batubuze, naye tubadde twagala abakozi, tubadde twagala abakozi. Endimiro gyaffe, abakozi bakora mu ndimiro batubuze, naye tubadde twagala abakozi, tubadde twagala abakozi. Gwe nkunyumiriza, oba gwe oyagala wulira ebigambo byaffe, nyiga subscribe, ogenda wulirayo n'ebirala, tweyongerayo mu maaso.